Wabonye amafaranga ute wowe? Kuko twayabuze. Nabonye biza, byariza. Wabonye wowe ujya kubona ubona biraje. Biraje. Ii. Bite se amakuru? Amakuru ni meza, nyogokuru yaje bundi yitabye Imana. Eh? Yitabye Imana nyogokuru. Eh, mukecuru yarapfuye? Yahise apfa, hasigara ubuvivi. Mama. Hasigara ubuvivi bwiwe. Ii, na ba babyara be baba ku buzukuru nibo basigaye. Ii, ubu ni jye wabasigaranye. Eh. Ubu nibo naringiye. Gusa wowe bamarira iki buriya? Ubu ngubu nta n'ay'umunyu. Nta n'ay'umunyu? Ii, nta n'ay'umunyu, dore ubu ngubu ibibazo bimaze kugera mu mugongo. Reka nkwereke. Ii. Kandi nahoze mu nijoro narose. Warose iki? Narose ngo nguruka, ngo kandi ngo umuntu yaguruka ngo agiye kubona ngo amafaranga. Ariko ntungurukane, umbabarire. Urakoze cyane, ni ukuri kw'Imana pe. Ii. Sawa, ubasuhuze, ubasuhuze, hari ibyo narinjemo hano. Uti? Ubasuhuze se, ntabwo ahagije ko numva. Aya ni ay'umunyu. Iyi ni ay'umunyu, aya ngaya ni agura umunyu gusa. Isukari, kubera ko urubu nuzanye nyogokuru apfa, hahise haboneka wa mwana w'umukobwa uri kwa nyirasenge, nawe bamutera. Ati rongeraho n'aya. Nawe bamutera inda, urumva ni ay'isukari gusa. Nawe ngo bakore iki? Bamutera inda, bamutera inda, biba ngombwa ko nanjye bagomba ngo ngomba ngo kumukurikirana. Shiraho n'aya ntacyo. Agatike. Kandi mwihanga iki? Agatike none wakayangaruba, ntabwo nayakoraho none ubwo ngubwo agatike rero. Ii, agati ahubwo nayo nibagiwe n'imiti. Hari imiti ngo bajya muri farumasi ngigura 4,500. Ego. Ii. 4,500? Uvuze ngo angahe? 5,500, 5,500, ariko bashobora nko kunkaturira. Ko numva bitari bworohe. Ntabwo byakoroha muri iyi minsi, biba n'ejo bundi imvura yaraguye, iguye amabati araguruka. Eh. Ii, yaraguruka, ubwo biransaba undi mutanda w'igikoni. Harimo n'amabati. Ii,